Ni box rero ni ikiganiro cyanyu ni ikiganiro cyacu cya half time aho tuba tuganira ku makuru atandukanye abavugwa muri sport tukagira n'ingingo tuganiraho uyu munsi rero turaza mbere ko ndabwira ibyo tugiye kuganiraho reka cyangwa se reka maze ndabwira ibyo tugiye kuganiraho bimwe na bimwe hanyuma mbone kwakira mugenzi wanjye Eric hanyuma ku turazuganira ku kipe itwa ya half time y'umwaka cyangwa se team of the season muri Rwanda Premier League turaza kureba ese abakinnyi bako bagiye bitwara n'impamvu twabashyizeho dushobora kudahuza ariko niko twe tubibona ubwo namwe muzagenda mukora mu buryo bwanyu abanyamakuru batandukanye namwe muzagenda mukora amakipe yanyu si ngombwa ko twese duhuza ahubwo no kugira ngo tugende tureba ese nabaye bakinnyi bitwaye neza ntabwo ikipe tuba twakoze ari ntakuka ahubwo no kugira ngo tugende duhana ibitekerezo mu buryo bugiye butandukanye reka nakire mugenzi wanjye iri kumeza ute nsoho cyane meze neza gusa ikintu cyitwa transport ni hatari transport mu mujyi wa Kigali ku bantu muri kuva za Ruyenzi abantu muri kuva Inyamata muri rusange ni imodoka ntabwo zirimo zirabura ariko ikitwa umurongo ewa ntabwo biragaragara ko nyine abantu bari ku murongo ariko barimo baragerageza wenda kubigabanya imodoka zikabasha kwihuta ariko dusuhuza abantu bose kabisa barimo barihanganira imirongo kuko nta kundi ni ukugabanya abantu benshi bajyaga mu modoka kugira ngo nyine hazemo social distancing hanyuma rero ubwo tukaba twihanganisha wenda bari gutinda mu ngendo reka twifuze isabukuru nziza abasportifu bagize anniversaire cyane cyane Gasore Serge Foundation uramuhuza aho ngaho Inyamata umurinzi w'ikirenga rwose umurinzi w'igihango wanabihembewe ntabwo navuga ko ari igihembo kuko akenshi uba ubona ni nk'ishimwe cyangwa se motivation kugira ngo akomeze agire umutima kuko n'ubundi ibyiza aba yarakoze ntabwo aba yarabikoze ategereje igihembo ahubwo niyo ari recognition nk'abanyarwanda tuba tugomba guhereza umuntu match respect rero kuri Gasore Serge aho ngaho rwose turabasuje cyane hariya bakorera Intarama ushaka kubasura iyo ukigera hari aho bita kuri Arete uhita ubona icyapa direct kikujyanayo bakoze icyapa kinini kigaragaza ishusho ya iriya fondation rero habamo ibintu byinshi habamo ubuvuzi habamo uburezi habamo imyuga kwigisha ababyeyi cyangwa se urubyiruko imyuga habamo siporo harimo ibibuga byinshi cyane basket harimo volley harimo football bafite ikibuga cyiza cyane cy'ubwatsi hariya rero ushaka kubasura ni ukugenda ukaba wabaganiriza kuri Twitter yabo n'ubundi bafite Twitter ushobora kujya ukabona contact zabo Gasore Serge Foundation cyangwa se ukareba aho bita Uwamahoro Innocent ndetse na Gasore Serge ubwe aba ari kuri Twitter aho information n'ibyo na serivisi zirimo wakenera ubwo rero Gasore Serge tumwifurize gukomeza kumererwa neza gutera imbere mu myaka yose iri imbere kabisa much respect cyane hanyuma Eric usuze abantu bose bakurikira half time usuze bakurikira half time bakaduha ibitekerezo turabasuhuje kandi turanabashimira cyane kuko turasuhuje n'uno musore witwa uzaba umwana Abubakar tunaheraho tunakomezaho yadusabye ko tumugira muri ikipe ya tumubariza amakuru ari muri Etincelles ubundi tumenye ikijya mbere muri Etincelles rero tugiye kuvugana na kapiteni wayo waramutse neza gikambo reka ngusuhuze nk'abayisilamu asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu gikamba rero ubu ngubu turi live mu kiganiro box to box ni ikiganiro cya half time dukora mu buryo bwa kikaba kigatambuka kuri YouTube mu buryo buri direct turagusuhuje bimeze gute Gisenyi ubukonje buracyariyo nka kera tumeze neza nta kibazo ubu ngubu akazuba karahari kari kwaka nta kibazo hanyuma wenda abakinnyi bahe Gisenyi tuba tuzi ko akenshi imyitozo yanyu individuel muyikorera ku mucanga biri gukunda ko wenda umuntu ashobora kujya akirukanka ari umwe yambaye agapfukamunwa bari kubemerera cyangwa byarahagaze ayana n'uhera cyahagaze uretse kuba bagiye kwiruka mu muhanda bitazwi ariko kuwutanga ntabwo byari byemerwa ubu myitozo muri kurekura gute kuko Gisenyi ubona ni ahantu hegeranye cyane ni mu makaritsiye imyitozo individuel muri kuyikorera he imyitozo individuel ni ugushaka ahantu waraza tuziyukajya kwiyukayo cyangwa ukabura mu muhanda nyine aho ngaho nta handi hantu hari wakorera wakumva wifuza ndetse aho ngaho hanyuma mu minsi ishize twabonye ikipe ya Etincelles bavuga ko amasezerano y'abakinnyi aba yahagaze ariko tubona bamwe batabyemera harimo ngo bamwe mu bakinnyi banze kubisinyira bimeze bite byaje gukunda byaje gucamo bimeze bite ubu ngubu turacyategereje urabona icyemezo gisa nk'aho cyaje ratwo ubwacu kidutunguye ntabwo
abayobozi batuhamagara ngo tubiganireho dukorera inama ibyemezo ubwabo bafashe babisubisha urumva ntabwo rero twabyumvishije kimwe niyo mpamvu babaye icyo kibazo. Hanyuma niba mutarabyumvishe bo babwiye ko bigomba kubahirizwa nyine nimukomeze guhabwa aya mafaranga cyangwa se amasezerano ahagarare byo nuko byagarukiye he n'ikijya imbere ubu ngubu mu ikipe ya Etense kugezerano turacyategereje kureba ibyemezo bazafata kuko natwe hari ibyifuzo twabasiye ko desha shampiyona hagaze babatumye ideni y'umushahara ukwezi kwa gatatu bigera mu kwa kane nta kintu baratubwira imyanzuro bayitubwirije ubundi mu kwa gatanu bumva deja baturimo amasiteri y'amezi abiri kuko uko noneho dukomeje kubara tubona ko ari amezi atatu kuko imyanzuro bafashe ntabwo ari imyanzuro twaganiriye n'imyanzuro yo ubwabo bifata. Ni ukuvuga ngo Etense ibyo yakora byose abayobozi bamenye ko mwebwe amezi muri kuyabara twe kuyabara ko turi abakozi ntabwo tugeze tuganira ibyo bashaka twe tubyemeranye urazo iyo namarago yigeze ibaho ngo tubiganireho. Hanyuma Etense tugiye ku giti cyawe twabonye yigarukamo umwaka ushize uvuye kwa Musanze na Etense wasanze yarahindutse wasanze imeze gute nyuma yo kuva guhahira i Musanze? Yarahindutse urebye nuko byageze aho wenda biba bisa nkaho bitabaye byiza bitewe n'ihindagurika ry'abatoza bya buri kanya ariko rero ukuntu twe twatangiye shampiyona turabona dufite intego yo kugera kure hashoboka nuko byageze nyuma wenda hazamo utundi tubazo bisa nkaho bitagenze neza. Hanyuma urebye umwanya muriho urabona ujyanye wenda n'imbaraga mwarimo ufite cyangwa hari ibitaragenze neza donc uyu mwaka pozisiyo murangijeho mwayakiriye mute? Ntabwo ari situwasiyo nziza ko ukurikije ikipe abakinnyi yari ifite n'ikipe yari ifite abakinnyi bashoboye bagombaga kurangiza ku mwanya mwiza n'utwo tubazo twagiye tubamo tw'ihindagurika ry'abatoza bya buri kanya natwe bitugiraho ingaruka zitandukanye ku bakinnyi aho umwanya turiho ntabwo ari utwakagombye kuba turi. Reka tugushimire rero ukomeze uryoherwe n'iraidi kuko ngo ntirarangira ibigomba gukomeza. Murakoze kabisa turanatumye murakaza ewana niwe ufungura litiko ya mbere ninjye muntu wa mbere uzakandagira igisenge. Sawa ok, mwamwumvishe rero uwo ni Gikamba Ismail cyangwa bakunda kwita Ismail ni kapiteni wa Etenseri. Ya ni kapiteni wa Etenseri akubwiye. Wumvishe ko nakubwiye ati bahagarika amasezerano. Gahunda twe turakomeza tubare. Ariko nibyo. Ntabwo ntahantu hose umukozi wese iyo amaze ukwezi adahembwe arakomeza akabara. Abayobozi ba Etenseri ngo mwahagarika mutahagarika abo bakinnyi bamaze kugeza amezi atatu kwanza yagezeho muri rusange ni amafaranga atari make ariko wenda bazagenda bayishyura instalment gake gake biramuka bemeye ko amafaranga bazayabaha kuko wenda baravuga bati bibuke ko minisport cyangwa minisitiri ya siporo yavuze ngo nta masezerano mugomba guhagarika ahubwo mugomba kugirana ibiganiro runaka donc mukareba uko mwagira mukemura ikibazo. Hanyuma Eric afite mutwakoze ikipe y'umwaka. Ni ikipe y'umwaka irimo abakinnyi biganjemo ariko abakinnyi batwaye igikombe cya APR birumvikana ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona ntabwo tubigarukaho APR FC. Hanyuma izamu harimo Rwabugiri Omar abantu benshi ntabwo bari kwemera ko uyu musore yajya muri iri zamu ariko jyewe twebwe twarebye ni umunyezamu utwaye igikombe ni umwe mu banyezamu batsinzwe imikino mike ndetse ni nawe wa mbere uhubwo kuko APR ntiyigeze itsindwa usibye wenda kuba baragiye banganya. Nibaza ko rero uretse kuvuga ngo wenda ngo ntiyagiye ahamagara mu kipe y'igihugu wenda mu minsi ya nyuma mbere ya corona ariko nibaza ko ugiye kubara mu statistike cyangwa se imibare kuko football akenshi ugendera ku mibare ukajya no kuri reality. Nibaza ko rero umunyezamu akwiye recognition cyangwa se akwiye respect yo kuba yajya muri iryo zamu. Hanyuma defense ye ni APR yose n'ibitego bamuganiye natsinze ni bike wenda abantu ntabwo bari kubyumvikanaho ngo none se ntabwo tujya kureba ngo ntabwo turi parade kuko n'abatoza ba APR bamushyizemo APR igira abanyezamu batatu ni bahisemo kuko bahisemo ko umunyezamu wa mbere ari impamvu iyo mpamvu rero yaje kuba verified nuko atwaye igikombe ni umunyezamu wakinnye imikino myinshi. Nibaza ko rero aho ngaho ntabwo twabipfa cyane tujye mu mutima wa defense. Mutima wa defense harimo Manzi Thierry ndetse na Mutsinzi Ange. Iyi defense rwose ni national nta n'ikintu bakuri kurenzaho. Defense rero yose twagize APR ni Umbarenga afite na kuri kabiri kuri gatatu Imanishimwe Emmanuel muri Arc Central ni Mutsinzi Ange ndetse
na manzi tsiri hanyuma hagati mu kibuga none agakoresheje umukinyi wa APR bakoresheje abakaseri babiri ni Zidane ubwo nabakaseri babiri ariko harimo umwe uribera ni Niyonzima Olivier Sefu ndetse na Simon Eric Zidane yego hanyuma imbere yabo gashyiraho Manishimwe Djabel ndibaza ko ahangaho harabari kuvuga bati se kuki wenda mutafashe nk'umuntu muri Rayon Sport oya twebwe nuko twabibonye ubwo namwe mfite ukundi kuno mwabibonye muzanamwe muzatugira mutangaha washyiramo kana kubera impamvu ni aho washyiramo kana kubera impamvu ni ntabwo ikipe dukoze ari ikipe ya FIFA cyangwa se ari ikipe nakuka nawe washyiraho hanyuma rero ku ruhande rumwe acha iradukunda Jean Bertrand ruhande rw'iburyo no gushyiraho Bertrand eh hanyuma urundi ruhande twashyizeho Danusengimana nubwo nayo bari kuvuga bati kuki mwatamushyizemo hakombye kuza Chabarara ariko ndende bamenyeshe ko uyu Danusengimana ni umukinnyi wa equipe nationale ni umukinnyi kimwe nuko Chabarara nawe umukinnyi wafashe equipe ya APR gutwara ariko ni umukinnyi wafashe equipe ya APR gutwara igikombe mu bitego yatsinze hari ibitego yatsinze bigafasha APR kuzamuka ku rutonde bigafasha APR kuzamura amanota bigafasha APR kuzamura goal difference bigafasha APR kuvana amanota ku makipe amwe namwe nibaza ko icyo kintu ari cyo twagendeyeho cyane ariko kandi nanone ahantu bibaho nabwo bazakora ikipe y'ababirigi ya shampiyona ngo Bizimana Djihad aze kuri bench kuko baravuga ati uyu ni umunyamahanga n'abagiye ku ruhande aho kandi nako kugatuma aba atabafavorize ubwo rero kuba na Chabarari ari n'umushinga nahe akorana ko gashobora ashobora kwahurira amahirwe gato ko ahantu hose ku isi bibaho ugasanga wenda bateje imbere umwene gihugu kandi nibyo nabyo nta ndibaza ko tari indi mibare wenda igoye umuntu yaba ababwiye hanyuma kuri attack hari kizigenza uhenze cyane baguzwe n'amafaranga menshi cyane cy'ubu Babuwa Samson Omoviar umunyanijeriya rero wakiniraga ikipe ya Sunrise ariko akaba yaraje mu kigo Kivu Sport yaguzwe miliyoni 8.87 zirindwi umwaka umwe gusa muzanshakire mu ngiro ndi mukinnyi waguzwe miliyoni 7 muri champion y'u Rwanda zirindwi umwaka umwe nimubona ubwo muzaze mu ngiri apana mvuga ngo wenda ngo yaguze ngo 15 ngo imyaka oya nyinshi ku mwaka umwe kandi bikaba ari ibintu byiza cyane ndetse akazajya hinga 170,000 ya birumvikana ni ikipe y'umwaka ikipe niyo ngiyo nyibasubiye muri buta cyane harimo Urwabugiro Omar akaza Umurenga Fitina Imanishimwe Emmanuel Manzitseri Mutsinzanje Sefu Zidane Imanishimwe Djabel Danusengimana Iradukunda Jean Bertrand ndetse na Babo Samson umutoza wa mugira ndi wowe umutoza nge na mugira umutoza wa APR Mohamed Adi ara umugabo kabisa munde tangiye kugira gutya yatangiye kugira gutya tayo bara bakubita basi eri muri no minsi wari duherukana utubwira kugiye ya ubu mu gitondo cyakari bona nagarutse mu Rwanda mbere mu Budage waje niyo saga niyo saa 12 niyo kugejeje Kigali niyo yanyeje Kigali musange na championa y'Ubudage Bundesliga yari yakomeje ku munsi wa 27 wa championa bimwe ariko rero ni ikipe none zazihanganye uyu munsi abantu babasha kumenya amakuru yazo Dortmund na Bayern Munich musange izo kipe zabashije kwitwara neza mu mikino yazo zikomeza kuyobora urutonde rwa shampiyona rege none zikurikirana ariko no munsi kwa kabiri kuri uyu munsi wo kuwa kabiri baza kuba rwambikanye derby y'amateka ikipe ya Bayern Munich na Borussia Dortmund ntabwo tugaruka ku yandi makipe kwa bimeze ariko muri rusange iyi karasiko ifite amateka menshi cyane abantu bari bushyira amafaranga abantu bajya ku betting mwitonde cyane kuko ahangaha ubushize Bayern Munich yakinye na Dortmund hatarimo umwataka witwa Haaland Haaland yarataraza wa Dortmund ikipe ya Dortmund yaratsinzwe yaratsinzwe tsinzwe ibitego byinshi cyane ibitego bina ko ubu ngubu kuri uyu wa kabiri ho biraza ko ari ibindi uyu mwataka rero bimaze kugaragara ko imipira birashobora kubona umurinjira imbere y'izamu Haaland ari inziza nuvuga ngo kimwe cya kabiri cy'imipira yatejeje mu izamu yego none mu gihe Robert Lewandowski ashobora kubona nk'imipira itanu akinjizamo ibiri rero ni statistike zigaragara kandi noneho n'umusore afite icyo bita karite cyangwa yo kuba akoresha amaguru cyane uyu nguyu Haaland ku buryo amupira yasuje ku kaguru arinjiza ariko Robert Lewandowski ni imipira yo kumitwa ni statistike zigiye zitandukanye uyu Timo Werner wa Leipzig wamubonye uteje atsinze hat-trick uyu musore witwa Timo Werner umutoza wa Liverpool aramushaka cyane uyu musore watsinze hat-trick ni umusore w'umuhanga none umukino nawe witegeje cyane kugira ngo mbanze ndebe karite z'uno musore afite uburyo yimarika uburyo ahagarara imbere y'izamu baro yose ije ahita atsinda urebye n'imipira yose yatsinze imipira wabonaga ko muri match mu mipira itanu yafashe itatu yarinjiye
nakoye mu mpira 8 yinjije 3 yinjije 3 bigaragara ko ari umukinyi rero ufite karite ikomeye cyane yo kuba ukuriya mu izamu tuvuga ko Jagan Klopp aramutse amuzanye muri Liverpool atabayibise kandi bigano bigize kure cyane nandi makuru atatwa Origi bahita bajya hanze hanyuma rero mbere yuko ikipe ya Bayern Munich ibura n'ikipe ya Borussia Dortmund irayisigarira amanota 4 nuvuga ngo Bayern Munich ifite amanota 31 mu gihe ikipe ya Borussia Dortmund ifite amanota 57 nuvuga ngo mu gihe Dortmund yatsinda kuko barahita asigara amanota 1 hanyuma rero ikipe ya Leipzig rero iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 58 ikipe ya Bayern Leverkusen ifite 53 mu gihe ikipe ya Borussia Mönchengladbach ifite 52 ikipe ya Wolfsburg iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 99 amakipe ari hasi mu murongo utukura ariyo bita Fortuna Düsseldorf ifite amanota 28 ikipe ya Werder Bremen ifite amanota 21 mu gihe ikipe ya Paderborn umwanya wa 18 n'amanota 10 umwanya irukunganya n'amanota hanyuma bafite ibitego byinshi Robert Muzere Wandowski afite ibitego 27 wa Bayern Leverkusen Timo Werner sinze hat-trick 24 hanyuma Jadon Sancho afite 14 Robin Quaison afite 12 mu gihe Marco Reus wa Borussia Dortmund afite ibitego 10 Reus byaranze nyine imyaka ibigenda Marco Reus rwose kijyanye ni ibigenda iba myinshi ni imyaka n'igenda umunsi kanyuma rero cyo Sharke zirukane izina rya yo rimaze kumaze gukomeza kugenda Sharke bizamba ibita Sharke Nurfia imira genda itsindwa nta zero hanyuma Fia ni 4 Sharke zirukane rero nayo ni ikipe ubona ko kwitwara neza igenda imanuka cyane ko nk'ubu ngubu igeze ku mwanya wa 8 imiragenda imanuka cyane kandi yamunani kuri makipe kandi makipe kuzajya muri champions league kandi makipe nubundi yarakomeye cyane cyane mu minsi yashize ikipe bita Augsburg FC Augsburg nayo makipe akomeye ariko ubu ngubu ku mwanya wa 12 hanyuma makipe nka Eintracht Frankfurt nayo ku mwanya wa 14 numva ko akenshi muri football y'i Burayi hari ikigero ikipe ikazamuka ikazamuka ariko akenshi ni igihe igasubira hasi bitewe na politiki ushobora gusanga wenda bari gukoresha abenegihugu cyane ushobora gusanga bari gukoresha abakinnyi bato ushobora gusanga wenda baribeshye gukora icyo bita guhinduza guhindagura icyo nakwita nk'amajenerasiyo ugasanga bigiye bibagora amakipe nk'iyi Werder Bremen mu myaka nk'itanu ishize wasanga iri mu makipe atanu atandatu ihatanira kujya muri champions league ariko ubu ngubu byaranze andi makuru rero avugwa ku mugabane w'u Burayi tugiye muri shampiyona y'Ubwongereza harimo aravuga abakinnyi benshi bagiye kugurwa izi kipe zitandukanye zirimo zirashaka muri Liverpool umutoza akomeje kurambagiza uwo bita Adama Traore ukinira Wolves ryaje arimo aramushaka kuko n'ubwiza ati umusore ndamushaka azi angiye kubinga ubundi azamura imipira ubundi abasore banjye babatsinda ibitego by'imitwe n'ibindi bitandukanye hano mu ikipe ya Arsenal Marc Arteta arimo arashaka arimo aratekereza cyangwa arimo ararota gusinyisha umuntu bita Philippe Coutinho ni umukinnyi wa Barcelona watijwe muri Bayern Munich aranavunika ubu ngubu arimo arashakishwa na Bayern Munich nayo arashaka kumugumana kumusinyisha urumva muri rusange rero ni ukuba Mike Tutemera avuga ati uyu musore ni namukaje azamfasha byinshi cyane cyane ko bivuga ko Pierre Dominique Aubameyang agiye kugenda muri Paris Saint Germain ariko nayo baracyarimo bari mu biganiro bye biri hafi kugira icyo bidutangariza kuba yakwerekeza muri Paris Saint Germain noneho la Liga president wayo aravuga ati ku itariki 11 z'ukwa gatandatu ubwo ni muri Kamena ati birashoboka ko ishampiyona ishobora kuba yatangira kuri uwo munsi ariko hagakinwa ka kamace bakazahuza ngo Sevilla na Real Betis noneho ngubu kuri itariki 12 noneho tugatangira tukajya tubona imipira irimo za Barcelona n'andi makipe agiye atandukanye ubwo ni provision cyangwa ni ibintu birimo birateganywa ko izo tariki arizo zatangiriraho shampiyona muri rusange nakandi gakuru rero gasekeje nta Robin Van Persie urumva muri ino minsi abantu barimo barashakisha amakuru hari ya makuru y'ibitangazamakuru bigenda bigacukumbura ese cyagiye twakubonye mu gikombe cy'isi byagenze gute umusore rero witwa Van Persie urumva muri Chelsea nako yakinnye muri Manchester United akinira n'ikipe y'igihugu y'u Buholandi atozwa n'umutoza umwe witwa Luis Van Gaal ubu byagenze rero navuga urundi rushyi yariye rwa Van Gaal Manigari ya mucha psirushi. Ati ya huu mizu rushi, ya maze kurata penaliti. Ati dore kuru vya jeze. Kuna jeze kuja jina ngomu jikombe chisi. Nanga atano tujeze leo, nagore wa mwisho ya mwisho champion. Uzani mikinu. Nago tuli kumbikani. Nga maze ngo bagiye mu minota y'inyongera ngo squata penaliti.
aswase penalty aragenda ngo sinzi ukuntu ngo yabarimo baraganira nyine ngo begeranye kwa kuri nyina makinyi yo barangije match bahagarana bakaganira ngo aramwegera mutapu ubushigo umugongo rwiza banaganya rwibagirwa nje kintu yema ratangaza nyine musa nyine interview yenda zikorwa n'abatoze ndetse n'abakinyi mwino minsi bagenda bareba ibyahise Hanyuma mu Rwanda rero tuje muri transfer zo mu Rwanda kuko twatwahiriye kugira ngo tubanze kuko niho usanga bafite amakuru menshi cyane ya transfer mu Rwanda. Eric Irambona nyuma y'imyaka 8 aravuga ati Rayon Sports sha. Muri rusange atereka tube tubyaranyaho. Rayon Sports ni ikipe, ni ikipe ikomeye, ni ikipe ifite abafana ariko uburyo irimo irafata abana bakinyi sinzi. Irambona rwose nyuma y'imyaka 8 aravuga ati jewe nifuzaga ko nzakora gahigo nkarangiriza umupira muri Rayon Sports ati nabagezeho mu kwa 12/2012 ndu mwana ntazi gutandukanya icyatsi n'uru ariko ndagiye kubera ko akenshi iyo wareze umuntu agakura biba ngombwa ko ajya kwitunga cyangwa se ajya gushaka ubundi buzima ati nanjye rero ni muri urwo rwego nagiye ati singiye kurengi hano muri Kivu Sports tuzakomeza no kuganira hanze y'akazi ya birumvikana ni n'abakinnyi bagomba kugera nyine bitewe n'uburyo badufite n'abantu barimo barabatretanye niko nabivuga niba umuntu akweretse note runaka uri mu buzima wenda butameze neza uhita wigendera da kuko bimeze cyane kuko ari na business zabo nyine Eric Irambona nyine ubwo yagomba kuva muri Rayon Sports akajya no kureba ikindi kirere kimeze hariya mu kumumena. Hanyuma rero ubwo abaye undi mukinnyi usinya amasezerano muri Kivu Sports nyuma y'uwitwa Babua Samson hanyuma uwitwa Iradukunda Eric Radon muri Police yagezeyo. Eric Radon ni umukinnyi mwiza nanjye namwifuza mfite ikipe. Amasantere azamura uburyo ubona ko ashyize umutima ku kazi. Uburyo ni umukinnyi mwiza muri shampiyona ubonaga ko aperforminga neza. Eric Radon ni umukinnyi mwiza wo kujya gukina ikipe ya Police FC. Ubwo rero akaba agiye gufatanya n'uwo bita Mozembizi Mohamed niba koko bazamwongera amasezerano kuko niba agiyeyo araba ari Radu, Derrick ndetse na Mozembizi ubwo byanga bikunda agomba kuva umwe akagenda cyagahindura umwanya. Ariko Radu azabona umwanya. Radu wagiye nka titireri yagiye nka Diego gishoboka nuko wenda Mozembizi bamurekura cyangwa se bakaba yahaguma bagakomeza gufatanya mu buryo busanzwe. Hanyuma ubundi Rayon Sports ikipe ikihe ikipe ya Rayon Sports ubundi kuvanamo Radu. Habuze asigaye rutanga aho. Cyangwa nari mu nzira. Ikipe yabuye wishenye cyane. Atangira mu nzira asigaye nyive nari mu biravuga ko ari mu nzira nubwo bitarakunya neza muri Kiyovu. Nandi numvise n'energie sa idresho nshaka kugira. Iragira sa idresho yabwa uwe hubwe yabisabye. Yabwa ngiye mu ndekure ni ngende. Mu mererize leta munanyishyura ngi ni ngende. Umva ko nawe hari ikipe ugushaka ko yavuze iti mambo VIP. Ntabwo yapfa kwa kararize leta nta hantu giye muri no corona. Shaka kuba nka zagasagiye wa muntu wari ukuntu zabigenje. Birumvikana n'abakinnyi bashaka kuba bahindura icyo barimo bakajya kureba uko Rayon Sports imeze. Uko bigaragara muri ino minsi ntabwo abakinnyi bari proud yayo kubera n'ibibazo birimo nta muntu bitaye abayobozi bari muri gahunda zo kurwanira ubuyobozi. Icyo nayo nagitinze abakinnyi bamaze nk'aba. Ni gute umukinnyi waje muri Rayon Sports bameze nk'abari rejected. Yishimiye ahantu aje. Abantu baravuga ati mu ndekure ni ngende. Aza kwa Rayon Sports yarameze nk'uko mu nzove bakamwakira nk'umwana. Yarameze nk'ugiye muri Barcelona. Yaravuze ati inzozi zanye nziguyeho. Ati nanone navuze ngo namenera. N'imyugariro mwiza. Ariko finally umuntu aba afite na gahunda nyinshi. Kuba rero yari afite gahunda zo kuba ayo mafaranga yamukenura. Akaba aba muri miliyoni 3 z'amafaranga make. Miliyoni 3 ni amafaranga menshi cyane ashobora kugufasha gukemura ibibazo muri ino minsi. Ndizera ko bose bazagera ibiganiro byiza n'amakipe bifuza kuba bajyamo ndetse bakazanagira imigisha muri shampiyona y'umwaka utaha. Cyane hanyuma ngira ngo kudusoza ukimara gishize tubwira ko ugiye mu Budage igikombe kitaratangwa cya shampiyona. Yego igikombe kitaratangwa saa 11 gutya hafi saa 2 z'ijoro Ferwafa iti turagitanze cyane. Ubwo rero igikombe cyatanzwe hamaze gukorwa inama ndetse n'abaye inama nk'eshanu ariko nyuma y'uko kibaye witwagarutseho cyatanzwe n'ibyagendeweho n'iki nuko amakipe nka Heroes na Gicumbi zamanutse nabonye amabaruwa zagiye mu nkiko. Gicumbi na Heroes barimo baravuga bati already zinjiye inkiko zatangiye hariyo bitwa ni Heroes. Ni Heroes iri kuburanirwa na Munindahabi wari SG muri Ferwafa umwe bigeze gufunga Gabadegore ure n'ubundi none niwe munyamategeko w'ayo makipe uri kuyabura. Ariko ngewe ndabona kino cyemezo bafashe bari gutanga igikombe kuri AP byibuze amakipe ntamanuke ahubwo agomba kumanuka iyo bakongera amakipe runaka. Iyo watanze igikombe amakipe otomatikamente agomba guhita amanuka.
amakipe abiri ya nyuma cyangwa atatu ahubwo nduko mwabigenza mushaka kuba bagomba tireka dufate wenda iyo championa yo cyo turetse kuyamanura wenda wenda amakipe tuyihanganira ko wenda iri kuzagira gute yari kuzatsinda ariko icyo gihe utanze iyo fever n'amakipe ashaka kuza muri big four nayo yavuga ati bimeze bite icyo gihe rero ikipe zimanu ikipe utanze igikombe direct agomba kugira n'amakipe amanuka sinzi rero wenda birumvikana twabigirutseho mu kiganiro twakoze kwa gatatu live bigana amakipe azakina knockout yo mu kicyo cya kabiri ubundi izi kipe ebyiri zizamuke hanyuma tubararikire ingingo ku munsi w'ejo hari box ejo mu minsi iri imbere turazana box to box tuganira live hari tugiye kubaza indi ngingo noneho muri za ngingo nababwiye hari ingingo tugiye kuganiraho rero icyo usabwa ni ugukanda subscribe ukanda notification ubundi ukajya usura urubuga rwa halftime.rw hari ingingo tugiye kuzana kuko ushobora twaganire ku ngingo ituma amazina y'abakinnyi adacuruza twagiye tubona bimwe na bimwe wenda ubwo tuzakomeza tubihanira igitekerezo ariko tugiye kuzana indi ngingo noneho nayo none ireba abakinnyi hagati ni ikibazo gikunda kuba hagati y'abakinnyi n'amakipe sinyivuze kugira ngo wenda atagira ubutayiterura akagenda akayikoresha ibyo ashatse ariko ngomba tuzashyira kuri Instagram no ndetse n'iniwe nangwa ngo tubishyire no kuri website kugira ngo tuyihane ibitekerezo hanyuma tubyiruke tuyijyamo tuyiganiraho ejo cyangwa ku wa gatatu tugomba kuyiganiraho tukareba ikijya imbere ariko dushimire mwese ntabwo tugayitse kandi tubakoreye umuti uno munsi tuzira ko abashaka gushyiraho ifaranga bari mushyireho ifaranga kuko izabura nka bibiri yinjiza kuko ifite ubwugarizi bwiza kandi njyewe numva na betinga ntuze harandi kwinjiza igitego muri iriya match niba ashaka azabatsinda icumi ariko harandi yizinjiza azinjiza ariko sinzi ibitego bayeri zatsinze ko bayeri zatsindira umukino reka twibyite kandi tutegereze ibizava muri uyu mukino tubashimire kandi mukomeze mukore subscribe munasharinge video zacu ni amakuru y'imikino ni imikino muri rusange tuzatuganira hano kuri halftime ciao ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw